nagize ubwoba bwinshi ahubwo tuvuganire rwose tubone umutekano usesuye icyo dushaka ni amahoro tuba twaje hano ku mupaka gushaka amaramuko rero iyo biriya bikubise twe duhita tugira ubwoba muri twebwe nkanjye nagiye kumva numva cyakora iza nayibonye ariko mu kugaruka ntayo nabonye nagiye kumva numva bararashe nyine ngiye mbitangira ubwoba muri njyewe nabonye yaje ari imwe mu kurasa numva barashe kabiri mitangira ubwoba ndyama hasi oya bicare baganire rwose twe dukeneye umutekano kuko ni imibereho tuba dushaka zibonye ari ebyiri zifite irange imeze gutyo icya gisirikare ebyiri zihekanye none ziri kugenda imwe irapasa iyindi indi irazamukira mbinuka uri kubona zisubira iriya muri kongo ariko rimigisi zigarutse imwe aba ari igaruka ari imwe iya kabiri igarutse abariyo barasaho ibisasu uri kumva ariko abantu baba bavuye igoma bumvishe amakuru ntabwo baba bari kutubyira ni ukuri ntabwo baba bari kutubyira guteza ariko wakwiruka mu gihugu ugacururiza amasaha 12 ukageza saa moya saa mbiri saa tatu ngakangaranye ndiruka niba kwerekana video nirutse ngiye kubera ihahamuka nipfa indege iri kuraswa ya kabiri dushaka umutekano uhambaye ariko abantu ntibagufate nk'ikintu bari kutwihataho indege ebyiri zipasinga zigende ubwa kabiri hagaruka imwe ubwa kangahe hagaruka iya kabiri ifite umuvuduko kandi ziri kugenda zihekanye gute nariya mariko nabari gushakishayo ahubwo batuha amakuru bari kuvayo bari gucyurwa bari kujya gushakisha amahaho bagataha mu rwanda ahubwo baduha amakuru ahagije abantu birirwa igoma niyo babateraho iterabwoba baza bakatubwira muyobozi bimeze gutya na gutya ahubwo mwifate gutya na gutya none ejo hari kujya mu kiganiro ikiganiro ntabwo cyabaye ntabwo cyabaye kandi ntabwo yanze none nyuma yaho hakurikije w'indege gute ariko nyine ushobora kujya kuvoma abashumba bakoze urugomo si kwita ngo uri umukobwa upfa kubura uri igitsina gore cyangwa kobwa nawe bagufata rwose abiganjemo igitsina gore nibo bavuga ko bakunze guhura n'izi mbogamizi mu gihe bagiye kudaha amazi kuri aya madamu asanzwe yuhirirwaho inka ngiyo bahasanze abashumba babasaba ko babanza gukora imibonano mpuzabitsina iyo babyanze ngo babaka ibivomesho byabo ndetse ngo bakabirukana ariko uretse uruhande rw'abadamu n'abagabo ngo bakunze kuhakubitirwa ibyo bavuga ko inkomoko yabyo ari uko muri aka gace nta mazi bagira ameza yo gukoresha tujya kuvoma urabona ndi umukobwa tugasanga abahungu b'abashumba bakavuga ati rero kugira ngo muvome y'amazi nuko banza nyine bakavuga ati oke turabanza turyamane mbere yo kugira ngo muvome y'amazi buri munsi cyangwa wabyanga ibidomoro bakabikwaka bakabitemagura barangiza nyine n'inkoni nyinshi zikuriho iyo tugiye ku idamu turagenda twagerayo tugasanga abashumba bariyo noneho twasanga bariyo bati uyu munsi ntabwo muvoma hano bati amazi nayo inka zacu tuti se mwatubabariye ngo ahubwo avuga tutari twanagukubita wagira ngo uravuze inkoni ikakurayo kugezemo ubwo noneho bagakora iki nyayo tugiye turi nk'abantu batanu tukaba twirukiye rimwe abashumba bashaka kudukubita ndamutumye ku idamu ajyanye ibuni baramwirukankanye agize imana arabacitse bagasigarana ya boni
baba bashaka umusogongero nyine. Ababyeyi batuye muri aka gace nabo bavuga ko badasiba kwa muganga, aho akenshi ngo baba bari kuvuza iziganjemo inzoka zibasira abana babo, ariko n'ubundi ngo zituruka ku mazi mabi bakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Mu by'ukuri iyo ujyanye umwana kwa muganga njye bikunda kumbaho cyane cyane. Icya mbere wamufata ni umusarane kugira ngo barebe ko ari inzoka, kandi ntabwo wavayo koko bataguhaye imiti y'inzoka kuko nta mazi meza tugira. Icyifuzo cyabo baturage ari nacyo cyabamara impungenge batewe n'abo bashumba, ngo nuko bafashwe nabo bakabasha kuba bahabwa amazi meza nko mu bindi bice baturanye nkuko babisobanura. Mwego ikintu twashakaga mwatuvuganira bakaduha amazi meza, mwadukorera ibivugizi nk'abayobozi tukabona amazi muri kano gace kuko abo duturanye hirya no hino bafite amazi. Gatete James tuvugana nawe ku murongo wa telefoni yadutangarije ko iki kibazo cy'uru rugomo batari bakizi, naho ikigendanye n'amazi make yemeza ko muri aka gace ko kihagaragara, ariko ngo bitarenza amezi ane ngo hari ikiraba cyatangiye gukorwa kugira ngo abo baturage babashe kuba babona amazi meza. Ibi yabitangaje mu izina ry'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Karangazi uri muri konji muri ibi bihe. Amazi make arahari kujya aho ahubwo icyo ni cyo tutatuzi. Izo mbagamizi z'insindi ntazo twari tuzi pe. Kandi se ko hari amadamu bazaya leta uko batagomba ku madamu n'iy'umuntu, kereka niba babasanga kuri ayo madamu n'aya leta. Icyo kibazo cy'amazi aho ngaho cyo ni ikibazo. Ni ukuvuga ngo aho ngaho Nyamirama Minisitiri ku bufatanye na Revenue Sharing n'amafaranga adava muri parike bagihagiye gucukurwa na ikondo ebyiri. Ndumva kandi sipesifika ari aho hantu. Ni ukuvuga ngo icyo nzi cyo ntabwo bishobora kumara amezi hagati y'amezi ane n'amezi atandatu. Ayo ntabwo byashira ndetse hagati y'abiri n'amahungu kuko ni bajeti y'umwaka. Amazi yaraba aniyana hageze kandi nabo barabizi ndetse ni nabo baba barabitanze n'ibitekerezo. Uyu mudugudu abawutuye bivugira ko bakoresha amazi basangira n'inka, ariko nayo ngo kuyabona biba bitaboroheye, dore ko bakomeje kudutangariza ko kugira ngo ubone amazi meza muri uyu mudugudu ijerekani imwe kuwabashije kuyihageza yigurisha amafaranga 500 y'u Rwanda, bakavuga ko aya mazi agura umugabo agasiba undi, akaba ariyo mpamvu bakomeje kwikoreshereza amazi y'ibiziba. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare. Kutagira aho bavoma bakajya kuvoma amazi mabi mu rugomero ruri hagati y'umurenge wa Kigabiro na Mwurire ni ikibazo gikomeje kubangamira abaturage batuye mu mudugudu wa Gahonogo, akagari ka Nyagasenyi, umurenge wa Kigabiro mu karere ka Rwamagana. Ni nyuma y'uko hashize umwaka icyuma bavumagaho cyangiritse, nyamara babigeza ku buyobozi ntibugire icyo bukora ngo babone amazi meza. Amazi twari dufite amazi umugezi witwaga Gahonogo, umugezi wari mwiza, amazi yari ameze neza, tuyanywa tukanezerwa. Ubwo baba baje kuva hazanye ngo ikiyaga cya Baraje ahita asiba uwo mugezi, none bagiye kuduha amazi badukora ngo nayikondo, iyo nayikondo nayo ivoma muri Baraje hasi, amazi akazamuka anuka nayo ageze harapfa. Ubu turacyakomeje kuvoma ya Baraje bakoze, amazi nayo mabi anuka, abana indwara zarabamaze n'abantu bakuru kubera kunywa amazi mabi, inzoka zitumereye nabi. Mbere ntidusaba abasake ko twe twifitiye amasoko yacu karemano, n'abasake atugezeho byaba ari byiza kurushaho, ariko tukeneye amazi yacu y'isoko karemano kubera yuko anahari amasoko menshi ahari menshi. Isoko ya mbere yari hari uyu mugezi wakoze wa Baraje warajurayisiwe, turatakamba ngo dukore umugezi dufatanye na leta natwe tuwukore, ariko ntibyagira icyo bitanga. Twasabaga rero rwose batubonere amasoko arahari, badushakishiriza ahantu ku buryo twashaka amasoko bakaduha amazi. Ingaruka zo zirahari, urabona amazi namwe mwayibone nk'ijisho ry'umunyamakuru, mwabona hano barimo kuvoma, mubonye ko ari ibiziba, mu by'ukuri urabyiboneye nawe ubwawe, si inkuru mbarirano, urabyiboneye. Kandi ubwo twakoraga iyi nkuru mu mpera z'umwaka ushize, ku murongo wa telefoni umuyobozi w'akarere ka Rwamagana Mbonye Umuvunyira Job yari yavuze ko iki kibazo atarakizi, ariko agiye kugikurikirana, yizeza abaturage ko bagiye kubona aho bavoma mu gihe cya vuba. Ubundi kuvoma muri Baraje ntabwo byemewe, kandi barabahaye ivomera iruhande ngo bavome
kuko kujya kuvoma muri baraje haba harimo risque yuko umuntu yanagwamo agapfa. Niyo mpamvu mbere yo gukora baraje babakoreye ivomero kugira ngo bavome aho ngaho. Baramutse baradishe ubwo ni amakuru urakoze kuyaduha, ahubwo ubu ngiye gukurikirana tumenye ngo icyapfuye n'iki turibasanije, kuko nta nubwo narindizi rwose. Ni kuzitirwa ni ukugira ngo turinde umutekano w'abantu batagira ubugome. Mu kumenya byinshi ku mpamvu uyu mugezi udakorwa vuba nk'uko umuyobozi w'akarere ka Rwamagana yari yabisezeranyije abaturage, twagerageje kumuvugisha ariko ntibyakunda. Mu gusubiza ubutumwa twohereje tubaza kuri icyo kibazo, avuga ko bohereje abashinzwe iby'amazi basanga hari ibikoresho bigomba gutumizwa, ubu bikaba byaratumijwe. Igihe bagitegereje avuga ko bihageze uyu mugezi wahita usanwa vuba. Uretse kuba abaturage bavoma amazi mabi muri uru rugomero bakabikora babibuzwa kandi nta handi bagaragarizwa bavoma, muri uru rugomero hashize iminsi mike haguyemo umuntu ahasiga ubuzima, igikomeje gutera impungenge aba baturage.